urabaruta urawa uraturuta batinyingo umubyayi mwiza cyapfase banawe cyaga pirasi yewe dore yewe utasanganga we toka genda babwiye ubutumwa n'Imana zino umuntu wigira cyaga pirasi wowe cyaga pirasi Sibyo muvane icyambere rwa barwa tabarageze ubwo gasomi nebe wanzi pusi na pusi na pusi umva umva nanye ndi nkwa mata hari nka ibururu numwe rurabona hari nka ibururu numwe rurabona muvane muvane uri ya muntu nanye bahita gikora gatubite national yo bahita gikora gatubite national cyakwanyaguza icyambere n'amakuru gende uyimene gende uyimene gende bikubwiye Genda imena genda imena muri guterana amagambo mbere y'umukino ariko wowe nta jazz wambaye yewe yewe imam kandi mu kazi bwose banyitanyirira Eric nkomoka mu majepfo twaje tuje gushingira umukobwa ufite imyaka 51 amazi imitsi yarashatse umugabo yaramubuze tugashaka kumujyana mu rugo ariko ntituzamutwikurure uyu munsi yitegure bitego biri kubusa cyangwa yitegure kumanuka ariye kimwe ngicyo twamukubise ubushize ubundi umutima we ugende uheraho ngaho nta kubyara nani nitugutara ninda umwana uzabyara twebwe nago tuzigira tumuhana gakoma uko niko gahunda zimeze ekipe ya PRFC ibarusha amanota 3 ntiratsindwa na rimwe muri kwakira gute mwe umwataka ifite n'uwe ifite abataka bajya batandukanye harimo barage bafite ba Dani Usengimana barimo bafite ibitego bingahe Dani Usengimana afite arimo bafite ibitego byinshi Sarupongo uyu munsi arabikuba 3 ibitego 4 ku busa binezero urabyibuka urabyibuka ubushize twabatsinze habura umunota umwe uyu munsi none haraba iminota 15 ibitego bibiri bivuze ko uno munsi twavuyeyo kwahirozi twavuyeyo igorogote twavuyeyo ngo baratubamba ahubwo twebwe nibwo twebwe turi mu babambe bahita gikora gacuma international from Kicukiro ejo bahita amajipa deba ejo icyambere ni amakuru mwakwepye gasogi icyambere ni amakuru muraje uyu munsi ntabwo muri butwi abaroyo ntibambaye inkweto ku murenge barabaka abaroyo ntibambaye inkweto ku murenge barabaka abaroyo ntibambaye inkweto ku murenge barabaka nakwigaranzura ukaba umugore wanjye urumva ibyo wama wivugisha byose finali ni uyu munsi ubu njye naje nje gushaka ubukuba nageze hano ndi gushaka igikombe njyewe icyo nzi cyo uyu munsi icyo nzi cyo ni uko ngomba kugutsinda ibyo uvuga amagambo uracece ku uyu munsi njyewe icyo nshaka ni amanota 3 uno munsi uyu munsi turanganya amanota nitumara kunganya amanota noneho ubwo tuhita tureba muri muko twakoze niko njye mpita menya uburyo mpagaze ekipi ya peri ntabwo iratsindwa na rimwe mwe mwaratsinzwe mwatakaje za gorogota na sanirayizi ni iki wumva ko ushobora gutsinda ino mace njye kankubwira impamvu kingaragaza ko ngomba gutsinda ino mace njyewe Rayon Sports yanjye ndayizeye kandi nzi uburyo ubushobozi ifite sibyo kumbwira ngo peri iratsinda ntabwo nabasha kubyumva sibyo nkunganiye kuba itaratsindwa na rimwe kunganya n'ikipe twa Gicumbi bitwereka urwego ihagazeho twayihaye ubutumwa dukubita 5 iyo bita Mukura n'ubu bosi wa Mukura aracyaryamye mu bitaro reka tuze nabo tubohereze rero muri wa Faisal nuko ngo gahunda zimeze murakoze cyane reka twitega ko ibyo muvuze biza kuba amahoro nizere ko na nyuma y'umukino nza kubareba sawa murakoze turi kumwe uyu munsi twiteguye uno mukino n'umweru urabona ko ekipe yanyu umutoza wanyu yashatse gukora mind game ubundi abakinnyi bose bahari turashwanyaguza shwanyaguza gasenyi ok reka nizere ko ibyo ari kutubwira biza kuba amahoro gusa kimwe mu bintu aho bigeze ndashaka ko tugenda tunazenguruka ese abanyamakuru ba siporo bamwe na bamwe babivugaho iki ese abafana bajya bakomeye ubwo ni Rujugiro ni rwa Rutabura ese ibintu batubwiye bwa mbere ntacyarimo ndashaka Rujugiro ngewe Rujugiro ni ushaka ni ushaka reka wineze mbaze shaka Rujugiro atari Rujugiro nabona ngambaze ibyanjye kuvuga ni Rujugiro yes ni rwa Rutabura nyuma yo kuko ejo bundi twaganira utubwira ko ekipe ya Rayon Sports iri bushwanyaguze na n'ubu uracyafite cya kizere ikizere harupfa ushobora kubyese ujya ku rugamba uzatsinda ndetse nafite ikizere njyewe nangiye guhinga mfite isuka yanjye nayitwaje
wisize amarangi utazaramuye kutazisiga amarangi kuri uno munsi yese ni mugenzi wawe yese fanapere ahubwo wasa gufanape utwishemo je nago je fanekipe yabugesera ngira ngo urabize nabikubwiye uri genge mbaza makuru mfuta ngende umukunzi wa Rayon Sports Ese ya manzitse ari mu mana shimwe manwari mangwende nta bari muri equipe ya PFC nago ubone ko noneho biza korohera gukina gutsinda no match ibyo nibinde bangemenye ibyo wange mu rugo nabana banje na equipe yange ngewe menye ibyo wange mu rugo nabana banje na Rayon Sports nibashaka bashemo nibifaro ndabishwanyaguza urabona muri bushwanyaguza byanze bikunze ngewe byanze bikunze match yarangiye kakura mugeni Fabrice na wari Rivero Giro nabahari na nubu na nakubwiye ngo umukeshije na buramuzukuru nange ubwaye najemo nkakina wowe Eh nanyi nakira nkakina. Bana umukino ushaka kurangira gute? Umukino urangiye gute? Mbaye amafaranga nanjye ba 300. Nyine nakwashije ngo ibitego ntago uburyo kugeranya ngo bate. Ubajije nanjye nagitsinda. Icyambe na 3. Nanyi najemo nkakina ibya ba mugeni, ibya bakinyi bose. Twege icyambere abanyarwanda baba mu Rwanda cyo cyose nari hanze baje mu Rwanda. Uno munsi apenda yibabaza nk'umwana w'ikinyenda. Sawa sawa nizere ko ibyo uri kuvuga na nyuma y'amacha nza kukura tukabiganira uze kundeba uwangu nahise ko nabandi mvuye wite sha wewe kuruma ndawe umva ngubwire wowe umva ngiye ngubwira wowe umva ngubwire ndaba umva ndaba hano nguma nabyaye ndaba kunambaye bye bye kunambaye wese wundi witwa nde kwambaje amazina yanjye wewe witwa nde bana komenye ariko jiranze jiranga jore twa nimba nguzi nza kuvuma abatakuzi Sawa tajana tubiganira nane. Ine bibye bas bibye bas. Ne Eric Tangishaka. Eric Tangishaka ngo nzamuvuma na nzamvuma. Uyo mu mutanisi. Uyo mu mutanisi. Ubwo sinjira. Oya hano nkunda match w'ikirinda yavuye ikirinda aza mu murwa hano mu murwa rwose kabisa ndabona vuvuzera yanditseho nkunda match. Mu magambo rwose asomeka neza aboneye mu mutwe wambaye agatambaro k'umutuku gashatse kugaragaza ku bafana bashaka kugira ngo ni ekipe ya Etincelles bimeze bitubundi oya hano ni bahita Père Noël umwaka mushya na Noël nziza niyo mpamvu tujye ugomba kuwa Noël nziza na Noël nziza n'umwaka mushya muhire w'abanyarwanda aba Rayon Sports ni benshi ubundi niyo mpamvu nanjye naje kugira ngo bagushwanyaguza nkakubita ikipe ku mugaragaro ibi bikone jewe ndabihabya uyu munsi bararira nk'agahinji ngenda bariza baronde bakubita nabaza ahubwo bihangane bataza kurira ngenda bahanoeri n'ubunane by'amarira babibabwire n'ibikona byose urabona biri burangira guta amanota 3 muratwara nk'uko byize gereka nkubwire nushakura bezane n'iki cya rujugiro ukibwira uti wowe turagukubita urarira ahubwo batubabarire ya marira y'abafana ba peri batubabarire baza kurira nibaza kurira icyo ni cyo tubasaba natwe nk'abafana ba Rayon Sports turaje turakubita eh ndaje mbaye noheri ya marira niko icyo bivuze murakoze nkunda match akaba agize adutangariza akazi karacyahari kabisa ndaje uneza nkunda match uramwana wo mucyaru usigaye ukora inkweto akora inkweto cicukiro Akaba batibe. Ushaka iki se? Nge nako ndi kumwe nawe. Twigere. Uyataka yiza nk'umubyeyi. Musa dagara. Nkunda amatsi azabashaka. Je singunda abantu bavuye mu cyaro ngewe. Papa, nakubwiye ngo singunda abantu bavuye mu cyaro nka bangunda amatsi bambuka umuhanda bareba babambutsa amaboko. Afazari navugana n'umusaza mugenzi wanjye yafanye imbere yanjye nkunda make waje abundi usigaye udoda inkweto na rwa rutabura na rujugiro ngira ngo kubwiye ngo nabonye rujugiro ntabwo navuga ijambo ukagira icyo umubwira dore yaje dore na kepi hano resipora we twebwe iki ndamuhana nuko ishuti yanjye ngiye cyambere shaka na 3 moya amafaranga Rayon Sports ahantu yabaga ni mu manegeka yumva nyine ahantu yararaga ni mu manegeka ba tayari bamaze kuwasenya Inyandungu bahasenye niho yararaga. Twewe turi kurara ku mutwe. Kapitaine Rutanga Eric ari imbere, urabona ekipe muri inzira gusa. Wa itari batsinda. Umva, abangaba ndabakubita furu mukoko. Iyi kipe iri gutwarwa n'umusaferi ufite ibiro 6. Ndayikubita njyewe, ndayikubita ikipe. Urabona muri bo. Ibiro 6 njyewe. Ndayikubita njyewe. Ikipe. Uyitwaye afite ibiro 6. Utwaye ikipe afite ibiro 6. Utwaye ikipe umushoferi ntabwo ari bukine. Ndakubwiye ibindi bimbaze nyuma. Urabona nyuma y'amace muri butsinda ibitego bingahe kugira ngo nze kuganira. Ninyikubita bike n'imbitatu. Bike bya nyuma ni bitatu.
Okay, ni rujugiro nyuma match nizera ko ndivuze kukwegeye. Oshake nani? Ubutumwa waje n'abafana ba APR FC n'aba Rayon Sports. Ibyishimo biraza kuba byishye kuri APR. Umubabaro n'agahinda n'umwaka mushya muhire na Rayon Sports ariko baraburya nabi bihangane na ufushi watabyaye. Akabi karimenya namwe igira umushuro. Ari maranyigana man. Sinagaruza man. Ariko uwo rwarutaburubonye abakinyi wari wirutse warujya kubabwira iki nire jambo wangore. Umubyeyi mwiza. Umubyeyi mwabwiye ngo nibaneze no muwa. Abakinyi urabaruta urarutura abakinyi ngo umubyeyi mwiza. Jampa seba nawe. Shaka pirasi. Yewe dore yewe. Utazanganga we. Toka. Genda babwiye ubutumwa n'imanizi no muntu w'igice. Shaka pirasi wowe. Shaka pirasi. Kugira ngo tuzakubita umwanzi muhashya mwegeze inyuma kugira ngo tuganire neza ukubita umwanzi mwegeze inyuma kugira ngo tuganire neza ukubita umwanzi uramuhashya sha ukubita umwanzi urahashya kugira ngo tuganire neza reka nze tubanje kugira ngo bigende gutyo ariko mwese hanze kibuga nabonye muri inshuti uyu mukino ni ukugeza niyo mpamvu mutangiye mwese gushwana oya yasaze yisize imbyiro yisize imbyiro imbyiro se wazinguriye ziba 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 ubwo wagicucu ziba Toka. Oya, uyu ni umusaza w'ikuru yabanye. Isize imbye nabanze. Reka mbaze. Ngo murahore yo siporo sebeje isaro ry'Inyanza. Iso yakwise n'abakwita Rayon Sports. Dore so soko kwanga kwirukanya Inyanza. Dore so yarakwanga kwita Sarupungu. Motorere 30 ni mufeta wo mutoye. Mwisakuriza. Mutura 30 araho mu yarangira. Aganga. Aganga. Arare yowe muri yeye se mwafura mwe. Iyo mbibutse ndabakumbura. Akabikarimenya. Arare yowe muri yeye. Arare yowe muri yeye. Rujya. Kwa hivyo, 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 k